tugiye kurebera hamwe WhatsApp shop iri powered by Vipa ukuntu ikoreshwa. Ese njyewe nk'uruhare nk'umucuruzi nyikoresha gute, ese ni marketinga gute, ese nshishikariza abantu kuyikoresha gute abakiriya banjye. Hanyuma rero ufite WhatsApp shop, ufite online shop yawe iri powered by Vipa, icyo bigusaba iyo ugiye kwinjira muri ya dashboard yawe, bwa mbere ugiye kuyisettinga up cyangwa ugiye creatinga, bagusaba ku creatinga account, ukaba washyiramo name, email na password. Hanyuma isanga ufitemo account uragenda ukaloginga in, ugashyiramo ya email na password. Iyo umaze kuloginga in muri account yawe rero, uraza ukatangira kuri dashboard yawe ukuntu imeze. Muri dashboard rero niho dusangamo ibintu bigiye bitandukanye, harimo my bliss, harimo na store yawe, za store warashyizemo. Hanyuma Vipa rero iba yaragukoreye domain name ya gazina rya shop warashyizemo, niryo izikahita igukorera domain name. Uburyo uzaza usharinga abantu link bakahita babona ko ari shop name yawe, bakayikandaho bakaccessinga store, bakaba batangira gukora order. Uba warabishyiremo rero, uba warabishyiremo hano muri my bliss. Hano turi kubirebera hamwe kugira ngo tube twabasha no kweditinga mu gihe uba warashyizemo ibyo udashaka cyangwa byahindutse. Hano profile image ni nka logo image. Hanyuma hano kuri cover image ni nk'ishusho cyangwa ifoto igaragaza neza ibyo ukora. Ushobora kuba ucuruza inkweto ugashyiraho urukweto kugira ngo umuntu nafungura store yawe nyuma yo kubona logo aje kubona wenda nk'ifoto igaragaza ibyo ucuruza. Wenda navuga ko ari nka flyer, hari nk'abantu bafite icyapa kirimo in general ibintu bacuruza cyangwa ibintu bafite muri shop zabo. Hanyuma business name ugashyiramo, ubwo ni ya shop name, about your business, ubwo no gushyiraho description kuri business yawe, ikintu nyine cyihariye ukora cyangwa ugiramo ibiki, ukora delivery, location. Hano ugashyiramo address. Hanyuma muri description ushobora kuba washyiramo na Momo Pay kuko bari bukwishyure pay later nyuma yo kubona delivery cyangwa nyuma yo kugusangaho ucururiza. Ukaza ugasavinga hano, ukaba washyiramo number ukoresha kuri WhatsApp, niyo ugomba gushyiramo kugira ngo nibazaza bakora order bajye bahita babona number iri kuri WhatsApp, ariyo ubonaho message. Hanyuma social links rero ni ahantu ugiye kuzashyiramo ugiye kuzashyiramo ama links agiye atandukanye, ama social media ukoresha, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye, ukazishyiramo. Hanyuma ku muntu ufite links ya website nawe yayishyiramo. Domain ushobora kuba wakihindurira domain, ukaza ugashyiramo domain yawe bwite usanzwe ufite iri hosted iri online, cyangwa ukaba wakoresha iyi ya Vipa baba gukoreye automatically. Hanyuma rero wowe ibyo umaze gukora uraza ukabisurira rero, ukanda kuri view my bliss, ukaza ukareba bya bintu umaze gukora, ese mbibonera hehe. Ya logo umaze gushyiramo, iza address umaze kuzuzamo, nahangaho ukabisanga kuri home page. Chat with us, umuntu ashobora kwita chatinga nawe ako kanya. Za social links ngizi wazishyizemo. So reka dusubire rero kuri store yacu, nicyo cyambere dushaka kureba, ese store biba bimeze bite. Muri store rero dusangamo dashboard, tugasangamo order. Muri dashboard rero ni hahandi ukontrolinga dashboard yawe ukuntu ibintu byagenze. Uraza ukareba total orders, ukareba abantu bakwishyuye, ese nyine byagenze gute. Ukaza ukareba top customers. Uyu mu top customer ushobora kuba wanamwereza message yuko promotion nyine iri vuba. So hano ukaba wareba refunded, ibintu byasubijwe, ibintu washipinze byabaye delivered. Hanyuma uraza ugakora ibingibi rero ubimenya gute. Na order n'ubu ngubu iragira
ariko urabona ko iyi order ntabwo iri paid, ntabwo barayishyura. Umuntu yakoze order ariko umuntu ashobora kuba anabukinze ukajya ubibona ukaba ukipinze nuze order ziwe, hanyuma yamara kwishyura ukamuderivaringira, cyangwa yarahisemo pay later ukamuderivaringira akakwishyura. Hanyuma rero uraza hano ibicuruzwa byawe ubishyiriramo hehe. Uraza hano kuri kategori, tuvuge kategori yacu hano muri shop twebwe tugiramo ama laptop, PC laptop. Hanyuma muri laptop ndaza maje creatinga kategori ya laptop. Hano izi n'izindi kategori zigiye zirimo mba naragiye nshyiramo, urabona hano ngenda nzishyiriramo. Hanyuma hano baba bakwereka nyine muri kategori muri laptop harimo products zingahe, active n'izi inactive, izabaye out of stock ya ndumva mugenda mubyumva ukuntu bimeze. Hanyuma tukagenda gushyiramo muri product. Rero muri product turaza tugakanda add new. None dushaka gushyiramo amafoto. Ikiza cya Vepa rero ushobora kuba washyiramo ifoto imwe cyangwa ifoto irenze imwe. Reka tuze duhitemo hano gushyiramo ifoto irenze imwe. Turaza dushyiremo laptop yacu, wenda tubwe yitwa HP laptop. Hanyuma muri doesn't selecting muri kategori ni laptop, tuvuge yaguraga ibihumbi 400 ariko ubu ngubu ndimo ndayigurisha 350. Hanyuma wenda nshobora kuvuga ifite RAM ya kangahe, ibintu bigiye bitandukanye. Hanyuma nka creating. Iyo maje gucreatinga rero niho hantu bahita banjyana gushyiramo amafoto. Hanyuma gushyiramo amafoto ndaza ngahitamo variants, kuko ndashaka gushyiramo amafoto ifoto irenze imwe. Nko ku bantu rero bakoresha telefoni bajya babibona, umuntu ashobora kuza kwadingamo ifoto imwe. Reka nyadinge add new image. Ndaza nkareba muri ahandi gukorera, nimba uri gukoresha telefoni kujyana muri image yawe, nimba uri gukoresha laptop naho uraza ukareba muri ya folder waba warabanje kubishyiramo. Tuvuge laptop ndashaka gushyiramo iyi, yego. Ndaza nkayadjustinga neza kugira ngo ikwirirwemo. Hanyuma ifoto nkabanyishyizemo, nkaba nashobora no gushyiramo n'izindi foto nyinshi. Wenda ndashaka kwerekana uruhande rw'iyi PC munsi yaho hameze gute, yego. Ubu byose urabyemerewe. Ndaza hano nkongera nkakanda ngashyiramo indi foto, nkaza nkongera nkayireba. Ndashaka kuyerekana neza ukuntu imeze, byose birakunda. Ugerageza gufata amafoto ameze neza kugira ngo umukiriya naza kureba ifoto avuga ati iyi product ni nziza cyane. Hano muri kubona ko dushobora gushyiramo amafoto menshi icyarimwe yerekana impande zigiye zitandukanye. Ushobora no kuba ushaka gushyiramo imwe gusa, nabyo nta kibazo. Tugiye kuhita dusevinga, turebere hamwe se ibyo tumaje gukora gushyiramo amafoto ifoto irenze imwe bigenda bite. Twabonye ahantu tubikorera, uba wahisemo simple cyangwa ugahitamo variable nyine ifoto irenze imwe. Hanyuma rero ibindi uhita uvuga ati ese umukastoma wanjye nzamubaza iki najya gushopinga, kugira ngo menye information ziwe nzamwaka izi information. Uraza hano
Hano rero tugiye kurebera hamwe ese umucuruzi cyangwa uaccessinga store yawe ayikoresha gute. Hanyuma iyo aje hano kuri store araza akavuga ati ndashaka kugura wenda na laptop, ndashaka kugura ama earring, ndashaka kugura, hanyuma akaza kugura kakati. Ugomba kubanza making sure ko dashboard yawe imeze neza, ibintu byose biri available, bitari out of stock. Hanyuma ukaza ugakanda continue. Iyo ukanze continue byandi twagiye twemeza ya form twemeje, ni name, address, city, hanyuma ugakanda kuri gupressinga order kuri WhatsApp. So you can gupressinga order kuri WhatsApp direct bahita bakujyana kuri, nimba ukoresha na telefone uhita ugenda muri application ya WhatsApp ukahita ubona nyine, ukahita umwohereza message imeze gutya, nawe nyiri shop ukahita receiving message y'ibintu umuntu aguze kuri store yawe. Yego nibyo ngibyo.